akuye umunsi kacu tugatangira n'umugabo uri kwinjira wagira ngo ari kwinjira iwe. Ni umugabo rwose ubona yuko ari umugabo ukuzemo ukuntu ufite ubwanwa bwinshi, babandi tujya twita ba Big Daddy. Ubwo umugabo hano arinjira akahita afungaho, ariko none hagati aho ngaho bari kwinjira haba hari umukobwa cyangwa se umugore niba ndabyita gutyo wamwiteguye nyagasani reba ukuntu yambaye we. Ubwo umugabo uri aha ngaha ahita yakizwa n'ijwi ry'umukobwa ari kumubwira ati rukundo rwanjye kubera iki watinze? Ubushize nabakoreye inkuru y'umugore wacaga inyuma umukobwa we akaryamana na boyfriend w'umwana we nyine w'umukobwa ngira ngo mwarayibonye. Ku batarayibonye ariko ndaza kubashyira link muri description. Murabyibuka neza ko umwana w'umukobwa yaje gufata mama waryamanye na boyfriend we. Gusa ariko uyu munsi iyi nkuru yo tugiye kureba ishingiye ku mugabo wacaga inyuma umuhungu we akaryamana na girlfriend w'umuhungu we. Ni ukuvuga ngo ubushize yari sugar mami, none tugiye kureba sugar daddy. Umugabo hano mu kwinjira yasanze umukazana we yamwiteguye, reba ukuntu yari yice yamwambariye nyagasani ku nkweto yanunshingeho n'imyenda hafi ya ntayo. Ubwo hano umukobwa yahise avuga ati none urukundo rwanjye ko watinze, maze umwanya hano ngutegereje watinze. Nyagasani yamukubise amaso. Mwibuke neza ko uyu nguyu ari sebukwe. Arangije ashyira imfunguzo yari afite aha ngaha kuri proteki azamwegera, ariko irara bafite ntabwo riba risanzwe. Ugahita amubaza ati none se urakora iki hano muri salo? Dusanzwe duhurira muri salo. Ubwo undi nawe ati erega mba nshaka kuba nagukorera surprise. Dore surprise we nyagasani. Ese ejo kundi hari umunsi w'abakundana niye surprise wakoreye umukunzi wawe? Andika muri comment. Ubwo umukobwa hano cyangwa se umukazana wabo yarahagurutse, dore imyambarire we, yarahagurutse atangira gutera intambwe agana kuri sebukwe. Sobukwe koko yaje amwegera ari kumubwira ati ariko se wari ubanza udakunda surprise? Kumbona bitagushishikaje. Ubwo sebukwe we hano yaramwegera amubwira ati ariko ubwo ntaba nakunda surprise koko n'iyi ngiyi ntago nayikunda. Yaramwegereye atangira kumwataka gake gake amubwira ati ariko uri mwiza koko, umusore wanjye yari yaritegereje. Nyagasani ugatangiye kumusoma. Uzi ko bano bantu banyibukije ngo umuco wabagaho kera ngo witwaga gukazanura. Ubwo sebukwe natangiye gukazanura kumukazana, ariko nanone hano nyir'umugore cyangwa se umuhungu w'uyu mugabo hano uri mu mico mibi n'umukazana we, umusore we yaratashye aza ari kuri chat gake gakeya. Kumbi icyo atazi nuko papa we arimo arabinoza nande n'umugore we nyagasani. Ubwo umusore ahangaha yaratashye azibere muri stress nyinshi kwa kundi tuba turi muri struggle nyine twaguye n'ibintu byinshi mu kazi, yicatira gake gake abaza ukuntu hirya no hino bimeze. Kumbi icyo atazi muri salo harimo harashya barimo baramukazanurira we. Gusa ariko uko yagendaga yabyumvagamo ko hari ikintu kitari kugenda neza. Ni iki kitagenda neza? Hari ukuntu umutima ukubwira utari ko nyamara twatewe ntumenye ibiri kujya mbere. Ubwo umusore hano yagize amakenga ashyiramo agatege arihuta. Ubwo mu gufungura urugi nyagasani yabonye ya proteki, abona hari izindi pfunguzo zitarize cyangwa zitari izabo. Mu kwitegereza neza arebye mu ntebe ati muri mubiki nyagasani? Babandi niba bari barangije ibyo bari barimo. Yahise abaza ati papa urakora iki hano n'umugore wanjye, murakora ibiki ko muri gufunga ibipeso? Ubwo umugabo hano cyangwa se isi yahise amubwira ati none se uratashye? Se atangira kuvugishwa ati ntabwo nategerezaga yuko kano kanya ari bwo uraza, utari ko nyine wari usanze ngiye. Umusore ati none se papa ni biki biri kujya mbere hano konje nawe ukahita umbwira ngo uragiye? Niko sheri kutambwiye ko papa yaje kudusura. Ubwo hano umugore we uba uvuye mu mafuti ahita amujisha ati nyine nashaka gukorera surprise sheri. Yahise amwegera kugira ngo amujijishe, aramwisomeshwa. Kumbi icyo atarazi nuko papa we n'uyu mukobwa bamuca inyuma. Ubwo hano umugabo yahise amubwira ati mwana wanjye wari usanze n'ubu nirimo ndagenda, reka mbe ngiye mbaha akanya gato ndakeka nawe wari umukeneye. Papa we ubwo yahise akomeza arigendera. Umugore uri ahangaha ati nese sheri wanjye
mbwira kuko azi byagenze neza. Dore mbese yicaye aho ngaho avuye mu mafuti ye ndetse na sebukwe. Ubwo batangira kuganira nyine umusore amuganiza uko kozi byagenze, kumva icyo atarazi niba byari bimaze kuba. Ubwo ibyo byararangiye. Undi munsi wakurikiye hano umusore yari yagraduatinze we, barimo baramufutura ubona yuko ibintu ari fresh sana. Ubwo kandi hano papa we yari ahari ndetse n'umugore we yari ahari, nibo bantu bari bamuherekeje. Ubwo bari gufata agafoto, umusore azi ko ngo ari kumwe na papa we, kumbi papa we hano agira gutya akamuca inyuma. Ngira ngo izo nkuru mukunda kuzumva namwe mu buzima busanzwe, bino ni ibintu bibaho mu buzima busanzwe. Ariko natangiye nkubaza ni se musore wanjye cyangwa se umuntu unkurikirana, uramutse usanze papa wawe aguca inyuma ku mukobwa cyangwa se umukunzi wawe, wabigenza ute? Andika muri comment umbwire ati nabigenze gutya Alpha, kuko ubushize nabakoreye inkuru y'umugore wacaga inyuma umukobwa we akaryamana na boyfriend we. Uze kureba ibitekerezo birimo hano, nawe wandika ibitekerezo tubwire uti ngiye rwose nsanze papa wanjye anca inyuma ku mukunzi wanjye nabigenza gutya. Ubwo abantu bari barimo bifotoza, umusore yari yagraduatinze ubona yuko rwose ibintu ari fresh sana. Ubwo kandi ni nako hano umukobwa yanyuzagamo akareba ise w'igisore. Ubwo kandi ise w'igisore nawe hari ukuntu yifatishwaga hano ku mukobwa. Nyagasani ariko isi irarangiye we, tangira mwikabakabishwa ukuntu amwikoreshwaho, maze umukobwa ati zana hano ariko nkwereke ukuntu bakora, kufite isoni n'ubwoba. Hari ubwo ari kutureba bagira batya bakagira batya. Nyagasani hano umugabo cyangwa se sebukwe, reba inabari gukora hano umukazana we sha, amureba n'irari ryinshi. Umukobwa urangana we ati wambonye se? Nyagasani bacirana amarenga ukuntu, undi agakomeza mukabakaba gake gake. Ubwo bahanye amasiri, ibyo birarangira. Baratashye rero bavuye kwifotoza. Mu kugera mu rugo, umukobwa yikojeje muri kitchen mu gikoni ajya gutegura icyo kunywa. Ubwo yunamye gato arimo arakoramo ikirahuri kugira ngo abasukire icyo kunywa, nadutera umwaka gusa. Ako kanya papa w'umusore cyangwa se sebukwe yayisaza, amusanga hehe? Muri kitchen. Yaje amwegera gake gakeya. Umwibuke yuko umukobwa atabizi yuko hano sebuka amwegereye, ahita amufata mu mayunguyungu. Nyagasani, ubwo umukobwa hano mu guhindukira yararebye asanga ni sebukwe. Maze umugabo anga ati rukundo rwanjye, mwirari ryishishaho, ati ntabwo uzi ukuntu wanyishe neza neza, wangize umusazi, ndumva kwihangana ntabishobora. Umukobwa hano atari ko nawe ntabwo washobora kwikontorora, ntabwo uzi ko umuhungu wawe ahari, ikontorore. Papa w'umusore hano atari ko rero amafuti ni ayawe, ni wowe wansajije rwose pe, wakomeje kunsaza ariko kwihangana byanze. Ati ndumva nkushaka Nyagasani. Umukobwa uri ahangaha, Nyagasani batarasomana hari uwabinjiranye we, baramwikanze. Ubwo kandi ahangaha niko yarimo agenda aganira n'umufotografer umaze kubafotora. Papa w'umusore ahangaha nawe ahitaza aza gusezera umufotografer umaze kubafotora, ubundi arikomereza. Ubwo kandi hano ubwabo bari bwose bitewe n'ibintu bari barimo, hari habuze gatoya cyane umusore yari agiye kubafata. Tipanga ati wow, tangiye aganira na papa we ati nyine papa nashaka kugushimira kubw'ubufasha bwose wamaye kugeza amagingo aya ngaya. Mu by'ukuri naza kukugira ntabwo nari kuba rwose nacivinze goal natekerezaga mu buzima bwanjye yo kurangiza kaminuza. Ati warakoze cyane papa. Disa bari gushimira papa we. Papa ati rwose nta kibazo mwana wanjye, warakoze nayo kumesha ishema, kandi ikindi rwose ntabwo birangiriye ahangaha, nzakomeza kugufasha. Uzi ko amufasha we akanamufasha no ku mugore we. Ibyo byararangiye maze baza kunywamo ariko baganiramo. Umugore ati rwose sheri wanjye nishimiye yuko graduatinze, mu by'ukuri ni igitego dutsinze mu buzima bwacu. Ubwo banyweyemo ati cheers. Umusore yarakanyweye agatera shoti we, ariko niba witegereje neza papa we nagasomyeho. Ubwo hano papa ahita avuga ati ariko mwana wanjye ubu ukwiye kunywa gake gakeya, sinzi impamvu uri kunywa cyane ugotomera. Umwana ati papa riga amase kuba umuntu mukuru, iyo ugize amahirwe nk'aya ngaya nyine umaze kugera ku kintu gikomeye unywamo abantu ukica ingwagasi. Ubwo papa hano yanyweyeho ariko aranywa gake gakeya, ntabwo ari kugotomera nkandi nk'umusore we. Bakomeje kuzinywa koko. Mwibuke neza ko inzoga ari iz'abantu bakuru, inzoga si iz'abatoya.
ariyo mpamvu hano papa yari kumbwira ati wa mwana wajya ureka kugotomera. We yanywaga gake gake muri disipurine. Ubwo umusore hano mu kuzinywa we zaragiye zitangira kumukomagura ziramwica koko. Arangije ati ntabwo natekerezaga yuko rwose alukoro nafashe nyinshi bigeze ahangaha, ndumva ntameze neza. Papa ati mwana wanjye icyiza ni uko waruhukamo. Undi ati oya papa, mfite kubanza kugeza Daniela mu rugo. Daniela ni uyu mukobwa, ati mfite kubanza kumugeza mu rugo mbere yuko nza kuruhuka. Ubwo hano papa we yahise amubwira ati humura mwana wanjye, ntugire ikibazo rwose, Daniela ndaza kumukugerezayo mu rugo iwe, ariko kandi nakaba mukorakora n'irari ryinshi cyane. Ubwo hano umusore ahita amubwira ati urakoze papa. Abamwizeye disi, kumva icyo atazi papa uri ahangaha ndetse n'umugore we cyangwa se wenda kugira umugore we baba muca inyuma. Yaramushimiye ati rwose papa urakoze cyane kubw'ubwitange ukomeza kungaragariza umunsi ku munsi. Icyo atazi ni uko papa we nawe yihemba umugore we. Maze umukobwa anatangira kumuhamagara ati sheri, reka da, yumva yabaye imwe bita kuba. Akimara kumva yuko inzoga zamugejejeyo yahise ahaguruka, ubundi yegera sebukwe ahita amwicaraho. Yahise amubwira ati so rero uratekereza iki turamutse nyine twimuriye ikirori ahandi hantu hatari ahangaha? Ariko se ntabwo ureba yuko umuhungu wanjye ahari, byasaba ko tujya kure? Undi ati humura, niyo twabikorera ahangaha ibyo ari byo byose rwose ndabizi yuko uyu musore wawe ntabwo ashobora gukanguka kubera yuko inzoga ziramwemeza cyane, ubu ngo azakanguka n'ejo. Nyagasani ati wigira ikibazo, ndabizi inzoga ziramushobora ziramubasha. Ubwo ni nakaba mukorakora bya hato na hato, ari nako akomeza kumubwira ati rwose ndakwishimira no kurenza umusore wawe, maze atangira no kumusoma. Nyagasani bwahise amuhagurutsa, ariko reba ukuntu amukurubana we, yamukurubanye karuvati. Undi nawe aragenda rwose n'ubwanwa bungana kuri aremera, maze amwerekeza mu cyumba. Hashize umwanya umusore warishwe n'inzoga hano zamwemeje yarakangutse. Mu gukanguka yumva umutwe uraremereye we, arya jikwe ibi ngibi nibyo bita hangova. Ngo abari muri hangova we. Ubwo yakangutse umutwe wamuremeranye, yitegereje neza asanga abantu bari kumwe ntabahari. Biramucanga, aribuka neza yuko papa we ndetse n'umukunzi we bari barahanga Daniela, ariko ntabagihari, ntabari muri saro. Byaramucanze, arangije arahaguruka gake gake, ariko ubona yuko rwose intege ari hafi ya nazo, ahita yerekeza. Nyagasani mu kugera imbere gato yasanze imyenda hasi, arakomeza imyenda igenda imuyobora gake gake, kumbi abari gushaka bibereye mu cyumba banezerewe ndetse baranaruhuka. Nakubaje ni uramutse usanze papa wawe aguca inyuma ku mukunzi wawe wabigenza gute? Umusore mu kwinjira mu cyumba, Nyagasani yakubise amaso ibiri kubera ku buriri, abona papa we ari kumwe n'umukunzi we Daniela, maze ati papa nawe Daniela murakora ibiki? Nyagasani umusore ati ibyo ndi gutekereza niba ari ukuri ni ukuri mana njye mbe ndimo ndarota, ntabwo nakwimisha yuko ibintu ndabona ari ukuri. Papa ni ibiki uri gukora? Ubwo papa hano ati ntabwo usobanura rwose, ndagusobanurira humura. Undi ati sinshaka no kubireba no kubitegereza, ni ibiki ndimo ndabona koko? Daniela mbwira urakora iki na papa wanjye mu buriri? Ubwo umugabo ahangaha ati ceceka ariko utiteza abantu, ndaza kugusobanurira buri kimwe cyose wa mwana we. Ubwo hano papa w'umusore atari ko rero buri kintu cyose kibaho muri no kigira igisobanuro, niba ngibi ntabigusobanura rwose ubyemeye mwana wanjye, ndagusobanurira rwose. Ubwo hano umukobwa ahita avuga atari ko sirasobanura ibikiko byose n'ubundi badutahuye, ntacyo gusobanura gihari, n'ubundi igihe cyabisobanuye. Ukuri nuko ibi ngibi bihagije ibyo wiboneye. Umusore yarumiwe, maze hano papa ceceka ariko Daniel uravuga ibiki? Umusore n'uwanjye ndaza kumusobanurira, rata sibyo? Ndagusobanurira rata. Undi turabunsobanurira iki se papa? Nta bisobanuro nshaka rwose, nicyo nshaka kumva hagati yawe ndetse n'andi na Daniela, ntacyo nshaka kumva munsobanurira, nta n'icyo mutanyeretse. Kuva aka kanya mwese mise mbasiba mu buzima bwanjye, we ntabwo ukiri papa wanjye, nawe ntabwo ukiri umukunzi wanjye, mukomeze muri uwo mwanda wanyu, mukora ibyo mushaka, ndagiye. Ubwo papa ati muhungu wanjye. Undi atari ko sura mubaza iki?
urimo uratekereza ugiye hehe? Niba umuhungu wawe yatuvumbuye nyine. Gusa ariko ikintu cy'ingenzi nkuye muri ibi ngibi ni uko njyewe nawe twishimye bihagije. Undi atari ko se uri umusazi? Uratekereza umuhungu wanjye namukurikiranye ngo muhumurize muturisha adashobora no kwiyahura? Urabona n'amahano twari turimo. Ubwo umusaza ahangaha yasosa uburiri maze yerekera asanga umusore we. Umukobwa uri ahangaha ati nya nimushaka mwicane. Cyambere ni uko njye nishimye, ibyo birabareba. Yarahagurutse. Ariko uzi ko abakobwa batakigira isoni we, ntabwo ari mwese. Nabo muri Esupanye nabo muri Esupanye no muri Mexique. Ariko kandi umusore ahangaha umutima wari umuremereye cyane, arimo arasohoka agenda atazi naho ari kujya. Umutwe kandi nawe ukomeje kumuremera bitewe n'ibintu byose yari amaze kubona. Nyagasani, sore wacu ahangaha, ibi ngibi nibyo bituma abasore bagenzi bacu benshi cyane bafata imyanzuro yo kudashaka cyangwa se bagashaka bakuze. Mu by'ukuri hari ikintu wisangamo cyangwa se situation wisangamo ukahita wibaza kubera iki navutse koko. Uzi gusanga umuntu ukunda aryamanye na papa wawe koko, umubyeyi wawe. Nakubaje ni andika muri komenti ati ese uramutse usanze uri uyu musore cyangwa se biramutse bikubayeho nk'uko uyu musore bimubayeho, wabigenza gute usanze papa wawe cyangwa se umubyeyi wawe aryamana n'umukunzi ukunda cyane? Andika muri komenti. Ngende twafa Samu, reka dusubire mu zindi ndimo ndabategurira kandi ngenda mbagezeho umunsi ku munsi. Niba ari ubwa mbere wumvishe ijwi ryanjye cyangwa se ugeze kuri ino channel, kana kuri buto subscribe kugira ngo utazajicikwa n'inkuru mbagezeho zibanda ku rukundo umunsi ku munsi. Make sure subscribe guys, murabizi yuko mbakunda cyane.